Ndagusuje muvandimwe nkwibutsa ko iki ari ikiganiro menyereza umwana inzira, ikiganiro mugezweho na mwarimu Nsengimana Jean Marie Vianney, ikiganiro kandi ushobora kugiramo uruhare utanga ibitekerezo mu mwanya wahagenewe ibitekerezo, ikiganiro kandi ushobora no kuba wasangira na mugenzi wawe ufite inshingano yo kurera. Ubushize twarebeye hamwe uburyo bwo gutoza abana indangagaciro y'ubunyakuri. Tubona impamvu ari ngombwa kubera abana abanyakuri, ndetse tubona n'ingaruka zibaho iyo tutabwiye abana ukuri twababeshye. Nyuma birashoboka ko waba waribajije ikibazo uti ese ndamutse mbere abana banjye abanyakuri simbabeshye, ni ibihamya by'uko batazigera bagwa mu bishuko byo kuba babeshye cyangwa se bataba abanyakuri. Birashoboka cyane rwose ko abana bashobora kugwa mu gishuko cyo kubeshya bitewe n'uko kamere muntu twavukanye, kamere yo gukora ibyaha twese. Ikindi kandi nuko abana bawe batazahira iwawe, birashoboka ko bazahura n'abana batatojwe indangagaciro yo kuba abanyakuri, bityo rero birashoboka cyane ko bazagwa mu bishuko byo kuba babeshya. Ariko noneho uba warabaha ibivumbikisho byo kuba bashobora guhangana n'ibihe nk'ibyo ngibyo bibakururira kubeshya. Noneho ikindi baramuka banabiguyemo ukaba ufite aho uhera ubakosora, ubereka ko ibyo bintu bidakwiriye, ko ugarushaho kubishimangira, ndetse byaba na ngombwa ukaba wabaha n'ibihano runaka bitewe n'uko nawe uzi neza ko batakubonye cyangwa se batakumvise ubeshya, ko waranzwe n'indangagaciro y'ubunyakuri. Icyo ni ikintu cyiza cyane. Kuba udafite umutima wo gucira urubanza bituma ugira ubutware noneho bwo guhana cyangwa se gukosora abagize amakosa runaka, kuruta iyo bayakuziho nawe usanzwe ubigenderamo. Uyu munsi rero ikiganiro kirakomeza, tugakomereza ku buryo bwo gutoza abana indangagaciro yo kubaha. Indangagaciro yo kubaha nayo ni indangagaciro y'ingirakamaro cyane mu buzima bw'umuntu, kubera ko kugira ngo umuntu abane n'abandi aba agomba akubaha ababana nabo, abaruta n'abamuruta, abayobozi be n'abamuyobora ndetse n'abayobora. Iyo ni indangagaciro ituma umuntu abasha kugera ku ntego ze mu buzima. Hanyuma rero muri ibyo, mbere yuko dukomeza, hari ibintu nasomye hanyuma birantangaza. Burya ngo abana bacu ni indorerwamo, ibyo bakora n'ibyo bavuga n'ibyo batubumvise tuvuga cyangwa se n'ibyo babonye dukora. Mu yandi magambo, ntabwo ari ibintu bihangamo bishyashya, ahubwo uko umuntu ateye ni nk'icyuma gifata amajwi kikanafotora, ku buryo noneho ibikozwe byose bifatwa bikabikwa ahantu, noneho igihe runaka bikaza, noneho umuntu akisanga yakoze ibintu runaka kubera bitewe n'uko yabonye abandi babikora cyangwa se yumvise babivuga. Naho rero ibi nabyo biragaragaza neza ko indangagaciro yo kubaha, kugira ngo umwana yitore neza ihame, birasaba ko umubyeyi nanone amubera intangarugero akarangwa no kubaha. Hanyuma rero hari ibyo dukora ababyeyi dutekereza ko ari uguha abana uburere bwiza cyangwa se tubatoza indangagaciro yo kubaha, ariko mu kuvugisha ukuri ntibigere ku musaruro utegerejwe, bikaba byatuma abana batinya cyangwa se bagira gute, ariko noneho agwa atari uburyo bwiza bwo kubatoza indangagaciro yo kubaha. Icya mbere dukora ni ukubanenga. Tubanenga kenshi, tukaba indashima, tugatekereza ko kubanenga kenshi ari byo bizatuma bagira indangagaciro yo kubaha. Ikindi dukora hanyuma yo kubanenga, harimo kubahata amagambo, kubatuta amagambo menshi, twumva ko aribwo barushaho kumva, noneho bakazagira indangagaciro yo kubaha. Ikindi dukora ni ukubaha amabwiriza tukayatanga, amabwiriza ngahe, noneho tutumva n'igitekerezo cyo amabwiriza ubwayo ntabwo ari mabi, ahubwo noneho ni byiza ko n'umwana agira igitekerezo muri ayo mabwiriza, ndetse tukanamusobanurira n'impamvu yayo. Ariko icyo dukora ni ukumuha hari igihe dutanga amabwiriza gusa, noneho ntibigire umusaruro. Ikindi dukora ni ukubabwira nabi cyangwa se kubakankamira cyangwa se kubaconshomera tubakanga. Ikindi ni ukubakoza isoni cyangwa se kubamwaza, ngo nitumushyira hariya akamwara noneho azajya yubaha. Ikindi ni ukubatera ubwoba no kubakubita n'ibindi byose. Ibyo ngibyo rero turabikora kenshi, tugatekereza ko bigiye guha abantu indangagaciro yo kubaha, ariko hari igihe bibaremo mu bugome
noneho bazagera mu myaka nk'iyo tugezemo bafite imbaraga nk'izo dukoze, bakumva ko nabo ibyo twabakoreye bagomba kubikorera abandi. Ni aho ngaho usanga abana bakubita barumuna babo, ugasanga abantu mu nzego runaka bakandamiza ababari hasi yabo. Ni ukubera iyo mpamvu, ni ukubera ko bakiri bato uko nguko ariko nyine bagiye batozwa. Noneho ugasanga mu kuvugisha ntabwo batoza indangagaciro yo kubaha, ahubwo ibyo ntabwo bitoza indangagaciro yo kubaha, ahubwo bikurura ubwoba. Noneho umuntu kandi rero kubaha no gutinya biratandukanye. Umuntu ashobora gutinya umuntu ariko atamwubaha, ariko ukaba ushobora no kubaha umuntu kandi utamutinya. Ibyiza rero ni uko twatoza abana kubaha batabitewe no gutinya. Hari rero ibyo twakora kandi tukaba dutoje abana indangagaciro yo kubaha, kandi tukaba tuyabatoje neza bitagendeye ku bwoba. Icya mbere tugomba gukora ni uko tugomba kubaha abana, tukubaha n'abandi tubana nabo, tukagaragaza indangagaciro yo kubaha imbere y'abana n'igihe cyose ikaturanga. Icyo gihe nibwo buryo bwa mbere, nibwo buryo bumwe, ni bumwe mu buryo bwo kwigisha abana cyangwa se gutoza abana indangagaciro yo kubaha. Icya kabiri, tukagira umuco wo kubashimira mu gihe bakoze neza. Kuvuga ngo tubwira abana ngo niba umuntu akugiriye neza ujye umushimira, ariko bo bakora neza ntitubashimire. Ibyo rero ntabwo rwose tuba tubatoje indangagaciro neza. Ariko iyo tubashimiye bakoze neza, baravuga ngo umuntu yakoze neza agomba gushimirwa. Ikindi, niba tubakoshereje tukabasaba imbabazi. Hari igihe twibwira ngo niba nkoshereje umwana nimusaba imbabazi ari mu nsuzuguro. Apana, ntabwo ariko bimeze. Ahubwo iyo umusabye imbabazi wamukoshereje yumva ko niba akosheje nawe agomba gusaba imbabazi. Hanyuma ikindi twakora ni ugushyiraho amabwiriza cyangwa se amategeko ngenderwaho, nayo tugasobanura impamvu yayo n'inyungu iri mu kubahiriza ayo mategeko. Tugaheraho ngaho dushyiraho n'ingaruka ku muntu utumviye ayo mabwiriza cyangwa se ayo mategeko, tusobanuye impamvu. Mu gihe rero umwana yaguye mu ikosa ryo gusuzugura, ryo kugaragaraho agasuzuguro, tugomba kubanza gusobanukirwa impamvu yasuzuguye. Ibyo kandi bibonekera mu kiganiro, kumazutse kuki yitwaye gutya, nagutumye iki n'iki ntiwakizana, wansobanurira impamvu yacyo. Icyo gihe umwana kubyisobanuraho bimufasha kumva neza ikosa yakoze, cyangwa se ukumva nawe uburyo mudu yari arimo akora icyo ngicyo, ukaba wahera aho ngaho rero urushaho gushimangira indangagaciro yo kubaha. Kumubwira uti niba bagukoshereje, niba hari umuntu agukoshereje, ntabwo wagombye nawe kugaragaza agasuzuguro, ahubwo niba umuntu akugiriye ugomba kubaha bose, yaba bakubashye yaba batakubashye, ugomba kugaragaza imyifatire irimo kubaha, irangwa no kubaho. Hanyuma rero umwana yamara kubisobanukirwa, asobanukiwe neza ikosa akoze, ukaba ushobora kureba niba ushobora kumuha ibihano runaka, ariko ibyo bihano bikaba byabanjirijwe no kumva ikosa umwana yakoze ndetse n'uburemere bwaryo. Guhana umwana ni byiza, ariko gupfa kumuhana atanasobanukiwe, niba atarumva neza ikosa yakoze, nta kindi bimuremamo ubugome, akumva ko nawe nagira imbaraga wenda azanagukubita cyangwa se azakubita bagize gute. Noneho nawe mu gutoza abana iyo ndangagaciro akaba ari ibyo akora, ugasanga noneho turemye abantu b'abagome cyangwa se abantu bahubukiraho atari ko byakagombye kugenda. Abana rero n'indorerwamo, ibyo bakora n'ibyo bavuga bigaragaza. Niba umwana atukana, ni ukuvuga ko yumvise abantu batukana. Niba akora ibi n'ibi, ni ukuvuga ko yabonye abantu runaka bagira gute babikora. Ubushakashatsi bugaragaza ko 95% by'abana biga bakanakora n'ibyo bumvise cyangwa se babonye abandi bakora. Murumva ko ari ibintu bitoroshye cyane. Hanyuma umuntu witwa Mahatma Gandhi yaravuze ati tugomba kuba impinduka, tugomba guhinduka impinduka dushaka kubona mu isi. Undi nawe witwa Joseph Chilton Pierce aravuga ati tugomba guhinduka abantu dushaka ko abana bacu babaho. Mu yandi magambo, uko dushaka ko abana bacu baba niko natwe tugomba kuba. Ibyo dushaka ko uko dushaka ko bitwara natwe niko tugomba kwitwara. Iyo duhaye abana icyubahiro dutegereje ko abandi baduhereza, nibwo buryo bwiza bwo kubatoza indangagaciro yo kuba. Nibyo ngibyo, ntabwo ushobora kuba mu rugo mutarangwa no kubahana, umugore asuzugura umugabo cyangwa se umugabo asuzugura umugore,
musuzugura abakozi mu rugo cyangwa se musuzugura abakozi banyu n'abandi bantu murusha imbaraga ngo mutekereze ko murimo gutoza ngo mutekereze ko abana banyu bazarangwa n'indangagaciro yo kubaha. Hanyuma rero umwana niba aramutse aguye mu ikosa ryo kuba yasuzugura kubera ko uhamye udashidikanya ko utigeze urangwa n'iyo ndangagaciro, uba ufite ubutware nanone bwo kuba wakosora umwana. Birashoboka nyine ko yahura n'abandi batubaha batagera gute wenda akaba yabitora muri ubwo buryo, ariko uba ufite noneho amahirwe yo kumukosora, cyane cyane ko uba ushingiye ku myifatire wamugaragarije. Icyo gihe uba ufite ubutware n'uburenganzira bwo kuba wamuhana, mugira inama cyangwa se ibindi byose wakora, ariko nibura wowe ubwawe uzi neza ko atigeze yandurira iyo ngeso cyangwa se ibyo bibazo mu rugo. Ni ukuvuga ngo niba umwana agaragaweho no gusuzugura, tugomba kubanza kwibaza niba ntaho twaba twaragaragaje intege nkeya zo kugira abo dusuzugura, tugasuzugura abo bana cyangwa se tugasuzugura abo tubana nabo, noneho abana bakabitora muri ubwo buryo. Soza ndavuga ngo icyo tubiba nicyo tuzasarura, kandi ibyo twifuza ko abandi badukorera natwe ari byo dukorera abandi. Imana idufashe kugira ubutwari bwo kubaha abana bacu no kurangwa no twubaha abana ndetse n'abandi tubana nabo. Ubwo nibwo buryo bwiza tuzaba dutoje abana bacu indangagaciro yo kubaha. Murakoze, Imana ibahe umugisha.